aya makuru yo rwose ndayafite yabeshye imyaka yikurira humwe uroye igihe yavukiye cy'ukuri nabariye abana ntibagaragara nk'abatereranywe n'umukobwa ubwe ntagaragara nk'udafashwa ntabwo ashonje ntasa nabi ibya kabahizi Firadusi wabyaranye impanga na Ndimbati nkuko abyemeza ndetse n'uyu wihoreye Jean Bosco uzwi ku mazina ya Ndimbati ahanini kubera filime y'uruhererekane ya Papa Savakinamo nawe abyemeza byo byongeye guhindura isura bihinduye isura bite bihinduye isura nyuma yaho bamwe mu bayobozi bakomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda binjiye muri iki kibazo ndetse bazana amakuru y'ibanga atarazwi n'abanyarwanda benshi nayo mpamvu tugiye kuba tugaruka kuri aya makuru gatanu kuri gatanu kugira ngo ukomeze wumva aho bigeze dore ko iyi nkuru turabambire mu bayikugejejeho gatanu kuri gatanu byagenze bite rero nuko Ingabire Marie Immaculee kuri ubu ngubu amaze gushyira hanze amakuru y'ibanga ku byaha biri gushinjwa uyu Ndimbati ayo mabanga yose rero tugiye kuyagarukaho muri iyi nkuru yacu n'umuyobozi w'umuryango urwanya ruswa n'akarengane hano mu gihugu cy'u Rwanda witwa Transparency International Rwanda Ingabire Marie Immaculee arashimangira ko afite amakuru yizewe ko uyu mukobwa uri gushinja uwihoreye Jean Bosco uzwi nka Ndimbati ibyaha byo kumufata ku ngufu ngo akiri muto kibyo byose rero yaba yarabeshye ibijyanye n'imyaka dore ko uyu Marie Immaculee yifitiye amakuru yizewe ku bijyanye n'imyaka y'uyu mukobwa byose rero haikaze ni mu kiganiro uyu Marie Immaculee yagiranye n'imwe muri televiziyo ikorera kuri murandasi Ingabire Marie Immaculee yavuze ko uyu mukobwa ngo yagabanyije imyaka kibi rero ngo byaba byarabaye yujuje imyaka y'ubukure bityo ko rero inzego ziperereza zigomba kubikurikirana maze we ashimangira ko ahantu yakuye aya makuru hizewe yakomeje agira ati nayabwiwe kandi ati nayabwiwe kandi nayabwiwe n'inzego zizewe ziyafite akomeza avuga ko ibintu byo kujyana abana mu itangazamakuru bibyara sosiyete y'akajagari kandi ko bitajyana n'iterambere ni kubijyanye no kuba uyu mukobwa ashinja Ndimbati kumutera inda ndetse ngo ntamufashe kurera abana hari amakuru avuga ko ngo yabikoraga ahubwo ko ngo uyu mukobwa yaje kwaka uyu Ndimbati miliyoni eshanu ngundi akabyanga maze uyu mukobwa rero avuga ko ntatamuha izi miliyoni eshanu ngagiye kumusebya mu itangazamakuru ari nabyo yakoze ndetse ngo yabikoze afite n'ubundi umugambi wo kumufungisha ni kuri iyi ngingo rero Marie Immaculee yabwiye itangazamakuru ko akurikije uko yabonye abana ndetse n'uriya mukobwa ngo baragaragara neza nk'abatara ngo biragaragara neza nk'aho batatereranwe ejo rero kuwa ejo bundi rero kuwa kane tariki ya 10 Werurwe 2022 nibwo Ribu yatangaje ko yataye muri yombi wihoreye Jean Bosco uzwi nka Ndimbati Ribu icyo gihe akaba yaratangaje ko akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana na makuru rero yashimangiwe n'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ugenza cyaha Ribu Dr. Murangira Bitsieri aho yagize ati Ribu yafashe umugabo witwa uwihoreye Jean Bosco uzwi ku mazina ya Ndimbati w'imyaka 51 yamavuko arakekwaho icyaha cyo gusambanya umwana yavuze ko Ndimbati ubu afungiye kuri station ya Ribu ya Rweza amenyo ni mu gihe gikomeje iperereza kugira ngo hakorwe dosiye ye maze ishyikirizwe ubushinjacyaha Ndimbati rero we yatawe muri yombi nyuma y'amakuru yari amaze iminsi acicikana ku mbuga nkoranyambaga agaragaza umugore uhamya ko yabyaranye nawe impanga n'uyu Ndimbati ariko ngo akaba yaranze kwita ku nshingano ze zo kurira abo bana umukobwa witwa Kabahizi Firadusi ukomoka mu karere ka Nyaruguru yavuze ko wihoreye Mustafa zwi muri sinema nyarwanda nka Ndimbati ngo yamuteye inda afite imyaka 17
maze bamara kubyarana impanga maze ngo bamaze kubyarana impanga z'abakobwa aramutererana. Ni kurundi ruhande ariko Ndimbati we yemera koko kuyabyaranye n'uyu mukobwa aba bana b'abakobwa. Ni mu kiganiro rero uyu mukobwa agiriye kuri Simbi TV. Uyu Kabahizi yatangaje ko ngo hari mu mwaka 2019 ubwo yavaga iwawo murenge wa Muganza aje gushaka imibereho muri Kigali. Uyu mukobwa avuga ko akigera I Kigali ngo yabanje gukora akazi ko mu rugo ni mu biryogo, ariko ngo niyahatinda kuko yahise abona ako gucuruza imyenda mu mujyi rwagati. Kabahizi avuga ko mu gipangu habagamo ufata amashusho ya filimi ya Papa Savandimbati akinamo, ndetse ko uyu mugabo yakundaga kuza kumureba. Bivuze ko uyu Ndimbati yakundaga kuza kureba uyu gafotozi. Uyu mukobwa avuga ko yari asanzwe azi Ndimbati muri filime, ngo yaje rero kumusaba ko nawe yazamushyira muri filime kuko ngo abikunda. Batangira kuvugana gutyo, akomeza avuga ko Ndimbati ngo nyuma yaje kumuhamagara akamubwira ko yamuboneye umwanya yakinamo muri filime. Ngo yaje guhurira nawe mu modoka ko Simos ari I Nyamirambo. Ndimbati yatangira kumubwira ngo amagambo y'uturingushyo ko ari mwiza mbere yo kumusindisha, bikarangira anamusambanyije. Yakomeje agira ati twageze ko Simos arahagarara atangira kumbwira ngo ndi mwiza, ambaza abantu bantereta ni mu modoka ye harimo inzoga yitwa Amarura. Arangije afata akantu k'agaplastike ansukiramo ambwira ngo ninywe na amatarimo amakreme ndetse n'amashokora. Uyu mukobwa wari usomye ku nzoga ngo bwa mbere nkuko yabivuze ngo yakangutse yisanga ryamanye na Ndimbati muri lodge ngo barashwanye Ndimbati we maze ngamwemeza buryo kingari we wamushutse maze ngamugusha mu cyaha, na cyane ko uyu Ndimbati yavugaga ko atashakaga kuryamana n'uyu mukobwa. Nuko rero ngo mu gutandukana Ndimbati nawe amuhagatike k'ibihumbi bitanu by'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda. Akomeza avuga ko ngo kuva icyo gihe atongeye kuvugana na Ndimbati ukundi, ndetse ngo n'imishinga yo kumushyira muri filime ako kanya ngo yarangiriye aho ngaho. Ni nyuma y'ukwezi kumwe konyine umukobwa yaje kubona ibimenyetso ko atwite, yipimishije koko asanga inkuru n'imamo yaratwite. Avuga ko yaje gusaba Ndimbati guhura nawe maze ngo bakaganira ku bijyanye n'iyo nda yari yaramuteye, bahurira kuri Natracom I Nyamirambo. Abimunyemenyesheje rero undi ngo yiyemeza ko azamufasha kugira ngo adaseba nk'abandi bakobwa. Ndimbati nyuma ngo yaje kumuhuza na mwishywa we witwa Ange utuye I Gikondo, abayo igihe gito ni mbere yo gushwana ahanini bitewe nuko uriya mugabo ngo ni Ndimbati nta bufasha yatangaga habe na gato. Kabahizi rero wari waratangiye ngo kugorwa n'inda ye cyane, yari amaze ngamezi abiri atwite ngo yasabye Ndimbati ko bayikuramo. Undi amubwira ko atatinyuka kubikora, ati yarambwiye ati nakwemera ngafungwa ariko umwana akabaho. Ndimbati nyuma ngo yaje kumuhuza na mushiki we amusaba ko babana, undi nabwo aramwangira aza kumusaba ko yamujyana iwabo mu majyepfo mu cyaro. Umukobwa nawe arabyemera. Nyuma yo kugera I Nyaruguru Ndimbati yasabye uyu mukobwa ko yamuhaye ibihumbi ijana by'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda ngo agume mu cyaro Burundi. Undi arabyanga ahubwo afata umwanzuro wo kugaruka I Kigali, aho yongeye gukora akazi ko mu rugo gusa noneho kaza kumunanira kubera ko yarakuriwe. Bijyanye n'uko rero Kabahizi yari yaratewe inda afite imyaka 17, Ndimbati ngo yashatse kumuhinduriza ibyangombwa kugira ngo bigaragare ko afite imyaka y'ubukure. Umukobwa rero byaratinze aza kubyara impanga z'abakobwa. Noneho ni mu kwandikisha abana byagenze bite? Nuko umugore ngo ari mu buyobozi bw'ibanze ngo yasabye ko abandikaho atabandikaho Ndimbati mu mbabarire, uyu mukobwa nawe aza kubyemera. Hanyuma rero ngo bandikaho undi mugabo ufite amazina ya Kwizera Jean-Claude, ariko nimero bashyizeho yabaye nimero ya telefone y'uyu Ndimbati. Bivuze ko uyu Kwizera Jean-Claude
nta byinshi kuri ubu ngo baravugwaho nimba koko ari amazina y'umuntu bari bazi cyangwa se batazi. Ngo nyuma rero Ndimbati yaje kumujyana kuba ku Ruyenzi amwishyurira inzu ndetse akajyana muha amafaranga yo guhaha ariko aza kugabanya kumufasha ahubwo akajya ahora musaba ko yamuha abana undi nawe arabyemera. Kabahizi avuga ko nyuma yaje guhamagara umurongo w'ijana na cumi na gatandatu asaba ubufasha Ndimbati ahamagawe yemera ko abana arabe abayobozi bamusaba gukora inshingano nk'umubyeyi ngo byarakozwe aramufasha abikora ukwezi kumwe ubundi akajya ahora amusaba kumuha abana be. Nyuma ngo Ndimbati yanaje kumusaba ko yazana abana be bakamusura ndetse yamwemerera kumuha ibihumbi 500 by'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda undi arabyemera arabamushyira iwe mu mudugudu wa Karama ahazwi nka Norvège ni mu murenge wa Kigali. Guhera hageze asanga umugore wa Ndimbati niwe uhari gusa undi mu ntago icyo giye yarahari. Uyu mukobwa n'abakobwa be babiri yaraharaye bukeye abana arabahasiga gusa amafaranga yari yamwemereye ngo ntabwo yigeze ayamuha ahubwo ngo yahise amushakira akazi mu kabari. Nyuma yaje kujya ashaka kujya gusura abana be ngo barabimwemerera kabahizi nkuko akomeza bivuga ngo hashize iminsi umugore wa Ndimbati amubwira ko abana bagiye kubajyana mu cyaro kwiberayo. Ibyo rero ngo byaje gutuma uyu mukobwa atabyumva neza ahubwo ahita afata abana be arongera abasubirana. Ndimbati yemereye iki gitangazamakuru ngo ni isimbi cyanashyize hanze iyi nkuru bwa mbere ko abana arabe ndetse na nyina akaba amwemera gusa abishyuza ibyo kabahizi amushinja byo kumutererana. Ndimbati akavuga ko ari we utunze uriya mugore ndetse akaba anamukodeshereza aho kuba ikindi kandi akita kuri abo bana babyaranye nk'umubyeyi koko. Ndimbati yakomeje avuga ko afite ibimenyetso bifatika byinshi byerekana ko Firadus kabahizi afite misiyo. Afite misiyo ngo yo kumusebya ndetse ngo no ndetse ko afite iyo misiyo yo kumusebya no kumufungisha. Ikindi Ndimbati akavuga ko yemera ko abana arabe ibindi akaba we ngo yari yarabihariye urukiko kuko ngo hari n'abandi bagabo uyu mukobwa yagiye agerekaho aba bana. Byageze mu rukiko rero ibyo byose tukazabimenya mu minsi iri imbere gusa igihari nuko Mari Immaculee afite amakuru ku kijyanye n'imyaka. Ibyo rero nabyo bikazasobanuka mu minsi iri imbere. Amakuru n'ubundi tuzakomeza kugenda tubagezaho nk'ibisanzwe 5 kuri 5 ureba aho hasanitse subscribe.